Sabato nziza Musi munezero Leka kuri uyu mugoroba dushimira Imana twebwe abagize amahirwe yo kwinjira muri uyu munsi wera w'isabato Nabona hari ibimenyetso byiza byerekana ko nubwo isi iboha ariko hari igihe muhitamo neza nta waheba rero nta uvumira itararenga ndabona hari icyizere cy'uko utangira isabato mu bitekerezo byanyu byabayemo nubwo isi yagiye bagora ariko iki kiranyereka yuko isi yabahohoteye umugambi wanyu atari ukugomera itorero ntabwo umugambi wanyu ari ukugomera itorero ahubwo ni urugamba mu rwana muriho ariko mbifurije kuzarutsinda isi ntikabaherane iteka ntabwo muri abayo hari ijambo Yesu yavuze ngo sabi isi yarabivuze ha sabi isi huko nanje ntari uwisi cyo kizatuma abisi cyo cyatumye abisi batabamenya nuko nawe batakumenye mwana rero arongera ati ndabasabira ngo ntabwo nsaba ngo ubakure mwisi ariko barinde umubi reka rero nubwo tutavuye mwisi ariko dusaba Imana iturinde umubi ngira ngo kuri nje namwe uyu mugoroba niwo wanyuma ahundi mugoroba tuzaba turi kumwe kugeza mu myaka myinshi gose myaka myinshi cyane ibimbabwiye n'ukuri utakwirirwa uhindura kuko nubundi ntabwo byatewe nuko hari ikibazo cyari kirimo niko gahunda y'Imana ibimeze iyi sabato uhereye kuyo nzaba ndi mu mahanga ni ya gatatu ugaruka hano imbere waracamo isabato imwe niyo nzaruhukira mu Rwanda iyindi nzaba ndi hanze zamara y'ukwezi kose kandi tugarutse tuvuyeyo dusoza umwaka zaba ndi gukora imirimo isoza umwaka nyine tuzatangirira umwaka rero hirya no hino nk'uko Imana yabiteguye rero ntabwo nzi umwaka uzongera kuba uzaba urimo programu ya Muhima ntabwo uwo mwaka wanditse muri njye wanditse mu biganza bya Yesu nimbabwira ko rero bizatinda ntimwikange kuko ntabwo ari mwe bana b'Imana mwenyine noneho ngo mvuge nti hariya niho nzahora kubera ko ari bo bonyine oya rwose oya kandi nanje nje mwigisha nje nyine igihe mvuye hano hazaza abandi nanje nzaje aho bavuye ko rero nukunyuranamo nkinzuki ntabwo uruyuki aho ruvuye guhaha rusiga ruhashize uruhereko ruti ntagira uruyuki rugaruka oya ngo rero ndagiye nuko rero nanje abandi barankurikiye kandi naje nkurikiye abandi kuko ubwo ndi kubutumwa Yohana yabweretswe ngo yeretswe abamurika abanyuranamo bamureka baranyurana muri imiseruka ngo dusoze umurimo kandi kambabwire ko mbere ho gato hisozwa ry'umurimo hazabaho ibirusha byinshi
bizatera abantu kwiheba rwose ndetse ngo Satani azahirimbanira kugera kuri wa rwa rugero Yesu yavuze ngo azayobya n'intore niba bigenje bite yo bishoboka ni kuvuga ngo azakoresha imbaraga ze zose kuko hari isaha Yesu yasezeranye ubwo azaduhana cyo mujye kimukizirikana hari isomo mwasomye ngo sinzabahana ngo sinzabahana sinzabasiga oya hari igihe yasezeranye azaduhana akatwihorera ngo nkuko yihoreye yo bakamureka aramwihorera rwose yo wagondagurana na Satani wenyine icyo Yesu yari yabwiye Satani ati umubiri we ubugingo bwe ntugire icyo ubukoraho ntubwase ubwawe ariko uriya mubiri ngo ndaguhaye mbese iyo nisaha yoroshye iriya nisaha yoroshye Impamvu azayiduhana iriya saha nawe yayinyuzemo iyo saha nawe yayinyuzemo uvuga ngo azatunyuza mu irembo yanyuzemo kuko yigeze guhamagara se aramubwira ati data none se noneho wambwira impamvu yatumye untererana wambwira impamvu yatumye untererana niki cyatumye untererana bigeza Yari bigeza aho urugamba ruhiye rero. Uzasome igihe cy'amakuba ya Yakobo mu gitabo cyitwa Intambara ikomeye. Uzasome igihe cy'amakuba ya Yakobo icyo gihe nibwo bizaba bikomereye intore z'Imana. Kandi ngo Satani azishira hejuru cyane kugira ngo atsinde ariko uwo munsi ngo uzaba igihe abamarika bazaba bamaze gutanga raporo batumva Noneho twamaze kubashiraho ikimenyetso umubare wabo urashitse baruzuye ntibashobora gusubira inyuma ntibashobora Satani nubwo yakwikuba inshuro miliyari ntiyabatsinda twabashizeho ikimenyetso kidakuka n'abahungu n'abakobwa bawe banesheje mu mitima bakwire gukora ikizamini giheruka abaprofeseri bazatanga raporo batumva wabigishije neza buri somo barinjize mu neza none bakurikiza mini giheruka bakureho uburinzi bwawe ubahe Satani ubwe abagerageze bamunanira hibereye abone ko batashe mu ijuru nta wundi murengezi keretse ubutwari bwawe bafite mu mitima yawe aho niho Satani azakora ibishoboka byose ariko umuhanuzi kazi yaranditse ngo neretswe bamaze kunanurwa n'urugamba barwanye igihe kirekire ariko barabagiranaga mu ruhanga umwanzi ntiyagize icyakora ku bitekerezo byabo reka rero muri uyu mugoroba dutegereze icyo gice cy'ibyiringiro ubu turi ku rugamba turagundagurana hasi hejuru hasi hejuru hasi hejuru ariko icyo gihe ntabwo tuzongera kwirwa duhamagara hari igihe tuzasenga twumve Yesu yiyangiye igihe rero nigesha amakoya ya Yakobo kirindiriye intore z'Imana uzaba uhari cyangwa nje nzaba mbane uzaba warasinziriye cyangwa nzaba narasinziriye icyo dusabwa ni kimwe nuko tuzataha mu ijuru uyu mugoroba tugiye kureba isomo risoza ibyigisho twize yitwa urubanza kuko ikigisho cya nyuma tuziga ejo ni mugoroba citwa bye bye nta somo gifite rero hari ndi somo gifite citwa bye bye simwitangiriro simo byahishuwe bye bye ntayirimo byahishuwe gice cya 14 umurongo wa 6 byahishuwe 14 umurongo wa 6 byahishuwe gice cya 14 umurongo wa 6 musome Nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose Nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwire abari mwisi bose bo mu mahanga yose n'indimi zose n'imiryango yose avuga ijwi rirenga ati nimwubaha Imana kandi muyihimbaze
kuko igihe cyo gucira abantu rubanza gisohoye. Tuti nkunda iri ni isomo abadivantiste bakwiriye kwiga bitonze ndetse bakiga bakicara bakitonda bakarisoma neza. Uyu marayika akarebwaho akigwaho tukareba impamvu ze n'icyavuga. Nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwira abari mu isi yose. Ariko niko byanditse hari nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwira abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. Amoko ari munsi y'ijuru yaremwe n'Imana. Ntihakagire ukubesha ngo abantu nta moko bafite. Oya, amoko arahari. Cyane. Menshi. Amoko yose. N'Imana yemera ko amoko ahari. Kuko niyo yaremye. Amoko y'abantu. Bazungu, abirabura, abahinde, abarabu, yose ni amoko. Agomba kubwirwa ubutumwa bwiza. Avuga ijwi rirenga ati nimwubahe Imana kandi muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu rubanza gisohoye. Muramye iyaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Ubu ni ubutumwa busobanura itorero ry'abadivantisi umunsi wa karindwi. Uyu marayika aguruka aringanije ijuru. Aguruka atumbereye ijuru. Ntabwo yari afite uburyo bwo kujarajara. Ntabwo yagurutse ahengamye. Ntabwo yagurutse abogamye. Kandi ntabwo yari afite ubutumwa burobanuye. Yari afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose. Ubutumwa budaciye. Budafite ikibuhagarara imbere cyangwa ikibutangira. Ubutumwa butagira ubushuma. Ubutumwa butagira mubyara wabwo. Ubutumwa butagira ubushuti. Ubutumwa butagira nguza amafaranga. Mbone kukubwira neza. Bwari ubutumwa bwiza bw'iteka ryose. Butagira igihe bwagenewe n'ubugera hano burananirwa. Oya. Ntabwo ari ubutumwa bw'igihe naka ngo nzabubwiriza ndi umusore nimara gusaza mbyihorere. Oya, ni ubutumwa bwiza bw'iteka ryose bugomba kubwira abari mu isi bose bo mu mahanga yose n'indimi zose n'amoko yose n'imiryango yose. N'imiryango yose izabwirwa ubutumwa bwiza. Ubutumwa buvuga ngo nimwubahe Imana kandi muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu rubanza gisohoye. Umuntu wese azashirwa mu rubanza. Ntabwo ubu butumwa bwiza, ntabwo itorero ry'abadivantiste ribwiriza ubutumwa ngo rigire abantu benshi. Hari umunyadini numvise ari kubyihara ngo none se uragira ngo turi bangahe ku isi? Muri bangahe ku isi? Icyo se ni igikangisho. Yohana yavuze ngo nabonye abarimbuka bangana n'umusenyi wa hehe. Ntabwo Imana ikangwa n'umubare. Ntabwo umubare ukanga ngo ngo kwari benshi ndagira nde. Abo mu gihe cyano bari barusha ubwinshi. Ari n'abarebare. Ari ibihababo. Hari abaje baza kunyigereranya ahubwo ngo nabo ni barebare. Ngo ubwo nsumba ngo ubwo ni muremure.
umva uwo mwako yahuye nawe umva ndio wahaye urugero rwanje akaza kamagarara ngo ngo ndi muremure pe warinde ninde waguhaye urwo rugero se hari abantu bafite umwako mu mitima yabo habwe imane kene ubwinshi bw'abantu kikena nuko abo bantu babara abanyakuri mu gihe cya Nowa harokotse burya reka mbabwire abari bemeye ubutumwa harya Nowa yari afite abahungu bangahe unsubize se yari afite abakobwa bangahe ngo iki abakobwa be bari bangahe ngwiriwe abakobwa be bari bangahe abakobwa be bari bangahe ngwiki harabo mwasomye se harabakobwa be mwasomye kandi uwabakubita bibiri yasanga mutarayisomye rwose uwaje rafata umwe ati pi ati sobanura ati ari mu rubanza ati vuga ati bya bintu mwizeraga mukabesha ati pi ati Nowa yarafite abakobwa banga ati zufusubiramo akagukubita urundi uti rwose utireka nze mbarebe utireka nze mbatekereze uti bari batatu ati pi ati wabisomye hehe abantu bizeye imana mu buryo bw'ikinyenga gusa nabwiye abantu ngo umusaza wa kera yarambwiraga ati mwana wanje ati reka nkubwire ati umugabo utari warariwe ntukamukubitira umugore wawe kinyarwanda gishikamye di umva ngo arambwira nkabyumva neza uyu musaza yari inshuti yanje cyane nubwo yari data yarambyaye ariko yari inshuti yanje we naramukundaga cyane akambwira ati umva ngo ino nkubwire ntizi kandi urambwira iki muzehe rwose ati reka nkubwire wumve ati buriya umugabo utari warariwe ntukamukubitira umugore wawe hari uwashobora kugisobanura icyo ntigikomeye ko mwambwiye ngo muzi ikinyarwanda kwari mwe mwambwiye data ngo cavuye i Kigali none ubwo kiri he umugabo utari warariwe ntukamukubitira iki ubusobanuro mudakomeza kujijwa kandi mpari umugabo naza kurari wawe aje gucumbikayo umugore wawe akamufata nabi ntukirwe uramukubita kuko nawe utari warariwe ngo urebe uko bazagufata uri kubyumva neza mbese uyu muzaza ntabwo yari ari kunyigisha reka mbabwire impamvu vuze aya magambo buriya amasomo utari batari baguhamo egizame ngo utsinde nangwa utsindwe ntukayiringire ngo wayamenye ubukirisito utari warenganirizwa ntukabwemere rwose ngo urebe uko burakurinda hari abantu mumbabarire cyane ntabwo ngiye gutukana ni ijambo niko babimbwiye kandi iby'abandi bambwiye nkumva ari ukuri ndabyitondera nawe hari abantu bafite ubukirisito bumeze nk'imbwa y'umusega iyi mbwa y'umusega irarya ariko ntimoka ubukirisito rero bumeze nk'umusega ntabwo ari umukirisito w'umusega ni ubukirisito bumeze ko budashobora kukurinda igihe ugeze ahakomeye igihe wabwiriwe bukagutanuka bukakuzambira igihe ubonye umugore wambaye ubusa ubwo bukirisito ntibugufashe bukakurekura ukagenda
ubwo nubu kirisito bumeze nk'imbwa y'umusega urarya ntibumoke burika ntibufata ukuri ubutumwa bwiza bw'ubwami bwabereho kuduhindura no kuduha ubukristo buzima icyo nari mbabwiriye Nowa mu gihe cya Nowa abari bemeye ukuri yari Nowa n'umugore we n'abahungu be batatu babandi batatu biyongeyemo ntabwo ari ukwemera ubutumwa ahubwo bahawe itegeko mu mugende rushaho ufata abakobwa hariya mubazane ku ngufu mu nkuge kuko nta wundi mukobwa muzabona muzarongora ntawe baragenda abahungu barabasimbukana barabazana ariko ni amahirwe bagize ko nabo bakobwa bemeye iyo biyangira bari kunarimbuka nabo ntabwo mvuze ngo muje gufata abakobwa abandi ku ngufu dore abantu basigaye barumvirana maze akagenda avuga tumva kubafata ku ngufu ntitubyize mu kanya ubwo rero isomo ryanje akarihindura ukundi nk'uko yishakiye mbona mareka wundi aguruka afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwire abari mu isi bose bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose n'ijwi rirenga ngo mwubahe Imana kandi muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza kigeze gite gisohoye Matayo 24:14 mu rubanza hazaba abahamya bakuduhamya kandi nta uzaburana nta no kujurira kuzabaho kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga imperu kuherekwize kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami ubutumwa Yesu yavuze bw'ubwami buzigishwa mu isi yose bukaba ubuhamya bwo guhamiriza amahanga nibwo Yohana yabonye noneho umumarayika ari kubugurukana niyo mpamvu aya masomo yombi ni ingenzi kuko avuga ikintu kimwe ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga imperuka ihereko ize nubwo batahinduka ni ngombwa ko babwirwa ushobora kwibwira yuko dukeneye kubona umubare w'abantu benshi se mwebweho muri bakeya ubwo muri bakeya hangaha ubwo uwabafata akabayobora mukamuyoboka muri abayoboke b'umuntu rwose ubwo uyu muntu ntabayoboke yabafite hari abari guhamiriza ahangaha mu nzira hari yaba hayi mana uwamuhangaba isi yayipfumura ati byarangiye abagore barindwi n'abagabo n'abakobwa nk'umunani ari kubyinisha gusa bo ngaho nibabyine rwose kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga imperuka ihereko ize Imana izarangiza umurimo mu byo mudatekereza Imana ifite impamvu zo kuzarangiza uyu murimo mwebwe mu byo mudatekereza mwebwe murabona hari abajambwira ngo ngo haracara ibihumbi byinshi byo kubwiriza Imana nibishaka izakoresha umunsi umwe gusa barari bahindutse barari babyumvise umunsi umwe uzabuhagije ntabwo Imana ikeneye iminsi ijana ahubwo itwihanganira ndashaka kwagira n'umurimbuka iracyategereje twebwe abana bandi twerekana imbaraga z'ubushake bwayo ariko igihe cyayo nikigera bidatinze irashiraho umusozo w'ubutumwa kandi izabwivugira y'ubwayo izakoresha abo mudatekereza nasomye mu gitabo cyitwa umwiteguro w'imvura y'itumba ngo Imana izarangiza uyu murimo ikoresheje wowe nanje ijambo rishari ingorero cyangwa abandi niba tutabishaka bisobanura ngo nubwo utakwemera umurimo uzarangira umubwiriza 12 nerekeye kumusohoza umubwiriza 12 igitabo cy'ubuhanga
umubwiriza 12 mirongo 13 umubwiriza 12 mirongo 13 iyi niyo ndunduro y'ijambo iyi niyo ndunduro y'ijambo yose byarumviswe wubaha imana kandi ukomeza amategeko yayo kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese kuko imana izazana umurimo wose mu manza n'igihishwe cyose ari cyiza ari n'ikibi iyi niyo ndunduro y'ijambo byose byarumviswe wubahe imana kandi ukomeze amategeko yayo kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese kuko imana izazana umurimo wose mu manza n'igihishwe cyose ari cyiza ari n'ikibi mfite impungenge kuri rubanza abantu bazi guhisha ibyaha n'ukuri pe bose abantu barabihishe bazi gukuvura bazi kwirengera yemwe hari n'abatsinze imanza bambikwa izera kwara abaziranenge rwose ariko reka mbabwire izi manza zo kwisi zose uwiteka azazisesa azazisubiramo azazica bundi busha azazisubiramo imanza ziri kwisi baciye bahengamye baciriye mu kibyara byara baciriye muri cene wacu baciriye muri cana cha mama baciriye muri utundu ngutwo bagiye baheraho mani zazisesa izisubiremo abatsinze muzatangara bongeye gutsindwa bamwaye n'igihishwe cyose ari umwanditsi wanditse arandika ati nubwo muzi guhisha ibikorwa byanyu ariko hari abantu batatu mutabasha kubihisha ngo babemerere ngo mubeshe mutumva hari ahubeshe rwose ikinyoma kikemerwa ukakibesha kuri telefone ukakibesha ukisobanura ndetse wakwisobanura abantu bakakugirira n'impuhwe rwose batumva hari abantu bazi kubesha ukisobanura ibintu bikagenda neza be ukemerwa wabeshe ariko ngo hari abantu batatu utabesha wa mbere ni wowe ubwawe ntabwo wakwibesha ntuzi kubesha se ngahibeshe ndebe shaka ikinyoma kinoze ukinoze maze ucibwire wumve nicyo bigerageze rero kuberemera oya bikoreze bigerageze urebe inzu nziza hano muri uyu mujyi agatangaza n'imodoka ihagaze hari imbere uti ni ibyaje none icyo kinyoma kigutere morale ngaho bikore ngaho bigenda ute ngaho bikore ndiyo ko birajyamo ntabwo wakwibesha n'ikinyoma ukibeshe ntucafatamo gishake ugishiremo urebe ko kiremera ntabwo urakigira isezerano ryawe uwa kabiri utabesha ni imana ibyo byose urabikora nka kwihorera ariko byose uko bingana nzabitondeka imbere yawe uko byakurikiranye maze nzarebe kutazabibona dore byabisi bakorera ku isi byose biratwikuruwe nk'ibyambaye ubusa imbere y'amaso yayo uwa gatatu muramuzi se ni satani
satani si wamubesha niwe se wiki uwabyibyariye niwe se wiki ubwo wamubesha zakakwemerera niwe se wibinyoma niwe wahimbye kuva ku kinyoma cyambere kugeza ku cyanyuma kizabeshwa n'umwana ibyo rero ntacu wamubwira ngacemere kuko byose niwe wabihimbye ibinyoma byose bikomoka kuri satani none ni iki kinyoma wamubwira akacemera kandi byose ari ibye nawe ntiwamubesha nigishwe cyose ari cyiza ari n'ikibi bizaza mu manza n'ibyiza twakoze bizaza mu manza nagenda bazi ibyanditswe nti niki kizatuma ibyiza twakoze nabyo biza mu manza hari impamvu ebyiri zizatuma biza mu manza ngo bibere ubuhamya abo byananiye gukora neza babere ubuhamya bari agaciro ko gukora ibyiza icya kabiri hari abakoze ibyiza bafite uburyarya akagira neza afite intego agasura imfubyi afite impamvu akazitaho izi mfubyi kubera ko zasigaranye amazu muri kapitali Kigali kandi akaziburanira nigeze guhura n'umudamu yaguze inkweto udukweto dutwikuye abana ajanye inkweto ku ishuri ngo nagize agahinda ngo mbonye ubwo bwana buri kugenda butagira inkweto ngo uwabasigaranye ngo nta nkweto yabaguriye we ariko bagurira inkweto yajanye n'amabombo na za biswi ku ishuri ngo twana tutangire kumugarukira ariko intego atari abo bana ari byo basigaranye ari ibyiza twakoze bizaza mu manza ngo birebwe impamvu yatumye dukora ibyo byiza n'icabiteye hari abakora ibyiza ngo bahishe amafuti yabo akagira amafuti n'amafuti aho yahinguka abatumura mureba n'amafuti mukore inama yo kumwigaho ati ndasaba ijambo ati harya ati bo ati atanga ati harya mwakoze bije ati mwakoze bije ya amafaranga ngani iki yakubaka ahantu mwakoze bije ngani iki ushinzwe inyubako ati ni bije miliyoni 200 to ati jana ndishizeho ati mwemuretse rya jana ribanze rize madamu wasigaye wenyine ndabizi mwene data yarasinziriye ariko twarasigaye turahari none se nzi yuko yagiraga agashahara kari kabafashije ariko ntawe ukiriho ariko humura harya yahembwaga angahe yahembwaga 25 okay zaje nyaguha buri kwezi aya mbere ngaya ugiye kuyifashije nigishwe cyose ari cyiza ari niki uzamuha imishahara ibiri kuwa gatatu uzaja kugama imvura ya nimugoroba imvura ni ikika imvura iyi kitse murayibona igeze muri za Kanombe uzanyura muri iyo nzira uje kugama imana izi impamvu dukora ibyiza ko bimwe ari neza y'umutima ubundi ari ubushuma n'uburyarya cyo kizatuma nibyiza twakoze bizaza mu manza ngo birebwe ko kwari ugutugana k'umutima cyangwa ko bwari uburyarya tuti nkunda nta kintu kitazaza mu rubanza byose bizaza mwitegure kuzisobanura Danieli igice cya 7:9 iryo somo ryacu risoza Danieli igice cya 7:9 nkomeza kwitegereza Danieli ari muri bwa buhanuzi twizemo hagati nkomeza kwitegereza kugeza aho bashiriyeho intebe z'ubwami haza umukuru nyir'ibihe byose aricara imyambaro ye yeraga nka sheregi kandi umusatsi we wasaga n'ubwoya bw'intama bwera intebe y'ubwami bwe yasaga n'ibirimi by'umuriro ugurumana kandi ziga zayo zasaga n'umuriro ugurumana imbere ye hatembaga umuriro uduhumbagiza baramukoreraga kandi ibihumbi 10
ukubye ibihumbi 10 bari bamuhagaze imbere manza zirashingwa bitabo birabumburwa abasomye hariya ngo inzovu inshuri inzovu ntibikanje nimvuga ibihumbi 10 ukubye ibihumbi 10 funde mu mibare y'abanyarwanda mibare y'abanyarwanda yagarukiraga ku mubare w'ijana hejuru y'ijana ntibari bazi kuhabara icyo cyatumaga ibyo byabaga byarenze ijana baravugaga bati noneho n'uguhumba n'uguhumbiraho n'uguhumbahumba niyo mpamvu ni igihumbi kugira ngo kigereho n'uguhumba utuntu twose ugashiraho igihumbi kigavuga yaba ibihumbi 10 bakabura imvugo batumva aho twabihumbiye nta wabona uko abivuga n'inzovu ihari hari inzovu bakurikije ubunini bwayo batumva twahumbye turashiraho ntitwabona uko tubinganya n'inzovu n'inzovu inzovu rero ntabwo burya rumubare ahubwo ibihumbi 10 reka nabwo dupfa kwihanganira ibihumbi 10 ukubye ibihumbi 10 bari bamuhagaze imbere imanza zirashingwa ibitabo birabumbu buri wese asomerwa ibyanditswe muri icyo gitabo imana ifite igitabo yandikamo mu gitabo dufite haracitwa ibyisho bya birango ibitabo byo ibitabo by'imana hari igitabo cyanditswemo amazina y'abantu bose bari ku isi n'igitabo cyanditswemo amazina y'ababwirije ubutumwa bihanye n'igitabo cy'urwibutso cyanditswemo ibyaha abantu bakoze ngo igitabo cyanditswemo ibyaha abantu bakoze ngo habanje kwandikwa izina ngo baryanditse baryitondeye izina ryawe bwite kandi ibyaha wakoze babyandikanye isuku rwose ngo byandikanywe isuku kandi uko bikurikirana hatavuyeho na kimwe ibitabo birabumburwa imanza zirashingwa umuntu wese asomerwa ibyanditswe muri ibyo bitabo iriya ntebe uko yari isa n'uyicayeho uko yari ameze byonyine bizaca urubanza bari bayihagaze imbere hari igihe duherekeza abantu mu rukiko mu kanya ukabona inkweto umuntu ziri kunyerera ziri kuvamo mo n'imbere huzuyemo amazi amazi ari gutemba ibitsi bikazana amazi musikire njya kuzura amazi inkweto zikajejeta amazi kubera ubwoba twese tuzahagara imbere y'intebe y'Imana twese tuzisobanura umuntu wese n'abari barapfuye bose bazabazutse bahagaze imbere y'irari nta n'umwe uzasigara atisobanura musumwe nahagaze imbere y'urubanza ntigeze gutsinda rwarangoye rura rubanza urubanza rwarangoye nagize nsya nsigaye muhira nje n'umuvandimwe wanje turi abana naho kwicitegereza igihe zamvamo ko abantu bazamwara umubyeyi asigaduhaye ibyo kurya bya mu gitondo ati ibindi ndabibaha saa sita turasigara turakina bisanzwe by'abana tugikina mugenzi wanje nyoberwa ahantu yagiye mba ndayobewe ahantu agiye mu kanya ndamubura naho yagiye mu nzu ngiye kubona mbona asohokanye igihaza agikuye mu nkono inkono iri ku ziko yasize atetse ibihaza byarahemba abakozi saa sita mbona icya mbere umuhungu arakizanye ntiyantanzemo ubwo naje ndi gukina ntegereje igihe nyir'ibihaza arazira ariko ngiye kubona mbona uwo turi kumwe yaciye akagozi igihaza cya mbere harakizanye are mba ndasimbutse nanjye mba niteye mu nkono nanjye mba ndagishinguye rero
abona ndagisohokanye ngeze hanze nsanga yanji yanyetsa mababa ko ngiye kuzana nsanga arakimaze duhura subiyeyo duhura subiyeyo go rero mbonye subiyeyo nanje ngira vuba ubukabaye ngira vuba agisohoka nanje mbangiyemo turabyakukanwa we ubwa nyuma ngiyemo nsanga icanyuma nicazanye gahinda karanyica ndavuga nta ko narebye nabi ndasimbiza ndareba ndahindura ngo ndebe nsanga harimo inzuzi gusa n'ibishimo nsohoka mbabaye ndababara ariko basi peberi byaje ndatuza ariko asigaye dusigaranye ikibazo isaha nyiribihaza nagaruka kurero nabahungu bahaze amabondo yegutse ntacu bidutwaye turakina rero ariko kwajwa ko mahagatima ariko kongera ukiyo bagize nyine isaha nyamukuru ibirageze nshuti nyiribihaza baraje umunsi umwe nyiribihaza azaza nyiribihaza abaraje rwose tumukubise amaso umuntu wese igitima kigasimbuka ariko tukihagararaho egawe ku rero imikino yacu birahindutse dutangira kubitekerezaho rero abageze mu nzu abarapfunduye inkono asanga inkono uko yayisize ntabwo ari kwiri agiye kureba asanga icyitwa igihaza ntakirimo yagize uburakari mbabwire araduhamagara nimuveyo hano tuza buhoro nimuveyo munsobanurire ninde wandiriye ibihaza ko nasize inkono yuzuye ibihaza ninde wangiriye mu nkono akaba yanshuriye abakozi akandira ibihaza mugenzi waje twari kumwe aramubwira tumva ngewe kuva wavaha iyi nzu ntabwo nigeze nyinjira mu rwanda okay ubwo rero ninje usigaye kwisobanura nanje ntupfa njeweho uretse no kwinjira mu nzu njewe ngarutse hano ariko mbonyuje mama aratureba ati ntabwo mwandiriye ibihaza murahakanye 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 twese tuti ntabwo twigeze dukora ku bihaza rwose ahubwo n'uwabiriye umva ugomba kumushaka ukamubona tingaho nimuhagarare hano rero mwese muhagarare hano imbere yanjye turahagarara uriya mubyeyi abaragiye azana icitwa ikirago asasa imbere aho ngaho azana icitwa umuce n'akarago gatoya bashiragaho urusyo rwibuye bagasya kera abarura ashizeho ako karago gatoya abarambitseho urusyo turamureba tuti ibi ni ibiki ntabwo twari tuzi ibyagiye gukora turareba gusa abazanye urusyo ashiraho abarushigikiye ngo uwenda gusya ararusegura neza azana ingasire ashira hejuru agiye gusya se turatumbira turamwitegereza gusa nawe ari uhoreye ari kutureba na gahinda nuko ageze aho abazanye umwuko aba awushinze nkaha iburyo awushinga wutwerekeje abazanye umudaho awushinga nkaha ibumoso awutwerekeje noneho nawe arapfukama ngo ugiye gusya rwose arapfukama inyuma y'urusyo nkurenda gusya nuko aratuza ibi ni ibiki turebye wareba hano umudaho umwuko
urusyo ingasire noneho abakoze ikinda maze gupfukama afata yangasire hahandi hasya umweru atera kashi mu gahanga ke maze hajamo kashi y'umweru ibimenyetso byifu bija mu ruhanga rwe arongera subizaho arubika yangasire hariye aratangira rero turahagaze tugeze imbere y'urubanza rero ibihaza bigomba kwerekanwa biriye asiga yatumva umva wa rusyo we abwira urusyo twabgara twihorera umva wa rusyo we nawe wangasirewe nimwe musya ababana bakarya bakanywa kandi wa mudaho atunga hurutoki ni wowe ndahisha nkabahereza bakarya bakanywa nawe wa mwuko we dore ni wowe nkoresha umutsima kandi ugashigisha igikoma bakanywa bakarya kandi wa ruhanga we ni wowe wababyaye ababana none bambwiye yuko batandiriye ibihaza kandi abanyuza aha bagiye gushikira ibihaza mwari muraha mwabitegereje mwababonye none rero aba bana banje bambwiye ko batariye ibihaza noneho rero kuko ngiye gushaka uwandiriye ibihaza akabari bangiye guheraho abandi ndabageraho nyuma none ngaho rero aba bana bagiye gutambuka hagati batambuka urusyo wa rusyo we bagiye kugutambuka kandi bagiye kunyura hagati y'umundaho nawe wa mwuko we kandi mwari muri kubareba umwana utagiyemo mutabonanye igihaza atambuke maze mu mwihorere ariko niba yankoreye kubihaza ntabacike reka mbabwire mbega amakuba y'abanyabyaha bantu biba narindi kureba urusyo yewe nkabona rukanuyama nareba umudaho n'umwuko nkabona bikanuyama na mama ati ngaho mutambuke mo hagati niba mutariye ibihaza muhanyure maze umwana uratambuka akaza agakoza ururimi rwe muri kuri yifu iri mu ruhanga rwanje arabatandiriye ibihaza ngaho uwa mbere ari heherera hey ntabwo twabashije gutambukamo twatsinzwe izuba riva uwiteka yavuze ati ntanzi siho umugabo wo kuzabahamya ntanzi siho umugabo wo kuzabahamya hari abantu baje bavuga ngo ariko ngo imana ngo yabyanditse hehe ko imana yabyanditse reka nkubwire imana ifite aho yabyanditse ikaramu yayo ntitsiba ibyo wakoze byose niba urubanza rwa mama rwari runkomereye urw'imana ruzaba rumeze rute yesu yerekanye ko ari umucamanza ukabuhariwe utirirwa araperereza bamuzaniye umugore w'umumaraya bamufashe asambana baramumuzanira bati databuja isaha irageze yo kutwereka ukuri kwawe uyu nguyu turamwifatiye asambana kandi amategeko yanditse ya Mose ngo uwo muzafata asambana muzamwicisha amabuye dore amabuye ngaya turayafite umusambanyi nguyu turamufite ibyangombwa biruzuye yasambanye nta rubanza gifite dusigaje itegeko ryawe harya tumwice tumureke ngo bari bavuze batumva ubu Yesu nawe turamushoboye turamubaza ngo tumwice nanga tumureke navuga ngo mumwice turamwica turize kwa Kayizari tumubwira tuti wamubwiriza yamaze abantu ba Kayizari nta numwe yashigaje turamuteranya na leta kandi navuga ati mumureke turamuraga mu idini kuko arabarwanije amategeko ya Mose ubundi twamufashe harana araja
nacikibi ntaracikibi tugenderera bamugeze imbere bari kwahagira bakanuye amaso n'uburakari bwinshi ibigabo bitagira imbabazi kandi urebe ngo umva benshi bafite umujinya ko ngo uwo mugore yari umunyaburanga kandi uburanga bwe bumutera uburaya ngo yari afite uburaya umeze nk'ubwo wasaze kuko abagabo bari baramusarishije none ibyo bigabo byari byari ngo bimwe byari mu buri umwanya byaje kumuhenda henda akuti mfite randevu nyinshi noneho bimutega igico biramucakira natwe waratwimye turakwereka pashe shorera turakwishe koka ngo bari bafite uwo mujinya kandi bafite n'agahinda ngo bafata uwo mugore gusa ikigabo cene wabo baragisiga bazana umusambanyi w'umugore gusa maze Yesu ababonye bamubaza icyo kibazo bati tubwire tumugenze dute Yesu atumva rero icyo mbemereye ni ukumutera amabuye ariko dore gahunda ijya gukurikizwa gahunda ijya gukurikizwa umuntu utari wakora icyaha na kimwe aba ari umutera rya mbere turamutera ibuye dukurikije ugukiranuka dufite utarigeze akora icyaha umuziranenge nuko rero ntugiye kubanza ubwo Yesu ngo afata yakaramu yandikishije amategeko ye yandika ku isi maze isi ayihindura ikibaho kinoze yandikaho ibyaha byacu yandika ku butaka kanze nandike rero izina ryawe aryandika n'isuku wowe Atanas tariki iyi niyi hari saa yine ejo saa tatu n'igice waragerageje uyu mugore arakwangira umutegereza saa munane aratinda urarakara impamvu ya mbere nyamukuru wamuzanye n'uburakari ufite nayo menye uruguhekenya atewe n'iyo mpamvu kandi noneho ngo igihe yari yunamye hasi atangiye kwandika yabihoreye barebye icyari gukora babona izina yanditse ni ry'umugabo bahagararanye na nyiraryo ararisoma nuko ngo bagisoma ibyabo uwa mbere abisomye kumenye n'abandi babisomyera abayigiye inyuma mo gatoyi abagiye inyuma y'ababiri inyuma ya batatu ikibuye akijugunya inyuma aradomo kariruka atahantu ibintu biracitse ukurikiyeho atangira izina ryarandika baranyonyomba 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 nasomye amateka ngo aba bagabo aho handi Yesu yanditse ibyaha byabo ngo ntabwo batinyuka kakongera kuhanyura ngo bari bazi yuko iyo nyandiko ikigenzite ikihanditse n'igihe imvura yaguye bigasibagana barahageraga bakibuka uko byanditse kuko ibyanditswe basomye ntibyabashaga kuva mu mitwe yabo ngo barahageraga bakabona iyo nyandiko ikiri aho ngaho bigeze bibagirwa akaga n'ibigeragezo bahuye imbere y'inyandiko y'umwami reka mabwire inshuti zanjye uwanditse ku butaka ari gushinja abayuda n'uyu munsi wa none aracandika ku butaka ari kugushinja wowe ubwawe ntushobora kuzamucika keretse kimwe gusa ni wemera amaraso ye neza hanagura ibyaha kuko indirimbo iravuga ngo wanyogeje ibyaha kubwa amaraso yawe mwami nta kindi kibasha kukoza nta kindi cyagukiza keretse amaraso ya Yesu muri uyu mugoroba Yesu mu gucura ubanza abamwihishemo bagiye munsi y'ububasha bwe bagiye munsi y'ikaruvari nibazabwira ati nimuze mwebwe abo data yageneye ubwami ariko mwebwe mweba abahanga mu kwisobanura nimuje hariya kuri uyu mugoroba turasabwa kuba munsi y'ububasha bwa Yesu ngo azabashe kutuburanira ku munsi w'ibigeragezo kandi uwo munsi wa nyuma uratwegereje umusi urubanza uri hafi cyane bangahe bavuga batumva turasaba imana data wa twese turasaba umwami Yesu ngo atuburanire atubere umucamanza uyu munsi acishi ijambo rye urubanza rwacu twemere ibyaha byacu kandi tubabarire mugire umuca turi uko niko bizagenda nibi biganza byanyu biranditswe muri cha gitabo ko uyu munsi mwemeye uwo munsi rero ibiganza muzabyibonera ko mwabyemeye kandi reka mbasabe ibiganza byanyu bihamenye n'ububasha bw'Imana muhabwe imbabazi z'iteka ryose nanje ndimo kubwa Yesu umukiza wawe.